Mwaramutse bavandimwe, bantu banjye duhuriye kuri shene yanjye. Ubu rero tugiye kubagezaho uburyo wateka inkoko yawe wibereye mu rugo, kuva urugendo rutangiye kugeza turusoje. Mukurikire twige. Tugiye gukoresha imbabura yacu, ntago dukoresha ibindi birenze. Twagiye. Ahangaha murabona iyi ni imbabura, imaze kuyicana, imaze gufatwa. Ubu ngubu ngiye gufata isafuriya yanjye nziza, nindangiza nshyiremo amazi nyashyushye abire, kugira ngo tuze kuyifashisha tubaga inkoko yacu. Murabona rero ko imbabura yacu yamaze gufatwa. Imbabura rero iyo imaze gufatwa, ubundi kugira ngo uterekeho amazi umuriro wake neza, ukora amashyiga ku mbabura, ukamera nk'uyishyigikiye, ukagira amakara azamutseho hejuru, kugira ngo amazi yacu abire vuba n'imbabura yake neza. Aha rero tumaze gushyiraho amazi yacu, murabona ni isafuriya nini iriho amazi yacu. Ubu tugiye gufata n'umufuniko dupfundikire, kugira ngo dutegereze amazi yacu abire, ubundi tubage inkoko yacu. Ubu rero tugiye kureba ko amazi yacu yabize, kugira ngo dufate agakoko kacu tukabage, dutangire akazi. Aha murabona ko amazi yacu yabize. Ubu ngubu tugiye gukurikizaho kubereka uko babaga inkoko. Murabona agakoko kacu rero, agasake kacu, aka niko tugiye kurya saa sita. Mukarebe neza ukuntu tugiye kukabaga. Mwabibonye neza, ni ugufata akajosi. Ku bayisilamu ni ukureba aho izuba rirengera, ubundi noneho ku bakirisitu mwabibonye, ubwo kaba kararangiye. Ubu tugiye kuyishyira mu mazi nyine, ubundi dukomeze gahunda. Ubu dupfunduye amazi yacu, tugiye kuyasuka mu base, ubundi dushyiremo inkoko yacu. Murabona ko rero tuyishyize mu mazi, tubirindura kugira ngo tuyipfure neza, tubirindura kugira ngo tuze kuyipfura neza, twongeraho n'amazi hejuru. Ubu turi gusukaho amazi kugira ngo igikorwa cyacu tugikore neza. Abantu mwe, imihini mishya ngo itera amabavu. Gushutinga ntabwo biba byoroshye, ntabwo biba byoroshye, ndabarahiye. Murabibona rero agakoko kacu turi kugapfura, kari kugenda kaba kazima, kaba keza, dupfura tuzengurutsa hose, amababa tuyashyira mu yindi base, dupfura mu mazi ashyushye, mubyibuke neza, tubirindura hose kugira ngo igikorwa cyacu kigende neza. Murabona aho tugejeje, amababa yose tumaze kuyakuraho, turi gukuraho n'udusigaye twose, ubundi mu kanya tugiye kuyijyana ku mbabura tubabure kugira ngo yumuke neza, inabyimbe. Buriya agakoko iyo ugashyize ku mbabura karabyimba kagacya neza, ubundi tukabage. Murabona rero ko twarangije kuyibaga, murabona ko ikeye, ariko kugira ngo tugakate kameze neza, ubanza kuyibabura ku mbabura. Murabona ko nta kayunguruzo nyine, twakoresheje uburyo bwa kinyarwanda burambuye, kugira abantu batazajya bavuga bitwaza ngo mbese iyi nkoko umuntu yayibaga nta kayunguruzo ko gushyira hejuru kugira ngo inyama tuyumutse, ese ubwo yaryoha? Muri kubona ko byose bishoboka. Turi kuyibabura neza tubirindura, ushyiraho ukabirindura, ukongera ukabirindura n'ahandi, ugenda ubirindura kugeza igihe iraza kurangirira. Murabona ni agakoko gafite ibiro 2.5 cyangwa 3, ni nini pe. Ni ukugenda rero tubirindura kugeza igihe turaza kurangiriza hose, tukazengurutsa hose hose. Mbega agakoko, mbega agakoko, ndakurahiye wagira ngo ni umuntu burundu burundu. Gasa nk'akaryoshye pe. Nigashya karaba karyoshye. So fantastic kabisa, kameze neza cyane. Muri kubibona neza ku mbabura yacu y'amakara atariho n'akayunguruzo, ukuntu yabyimbye, ukuntu yumutse hose. Ubu ngubu ikikurikiye, tugiye kugira ute? Tugiye kuyijyana mu nzu, ubundi dutangire tubage, dukuremo ibyo mu nda, tubishyire ku ruhande. Tugiye gukurikizaho rero kuyibaga kugira ngo dukuremo ibyo mu nda. Ubu tugiye gufata isafuriya, dushyiremo amavuta, ubundi dutangire duteke inyama zacu. Mukurikire dukomeze twige amasomo. Murabona tumaze gushyiraho isafuriya kugira dutangire dukarange inkoko yacu. Tugomba kugira tukareba ko yumutse, tugashyiramo amavuta, dutegereza tukareba ko yumutse neza, ku buryo turashyiramo amavuta kugira ngo ataza gucicira. Ubwo rero imaze kumuka, ngewe murabona nikoreshereza ubuto busanzwe. Ntabwo nkunda igihwagari kugikoresha mu isosi, kuko isosi ntabwo iryoha. Usukamo amavuta aringaniye. Kubona iriya nkoko yari nini, ni ibiro 3 n'uturengaho duke. Ukoresha ubuto bugaragara kugira ngo inkoko yacu ize gushya neza. Byaba na ngombwa nyuma amavuta uyakuramo ugiye gushyiramo ibirungo, ariko kugira ishye neza ikomere ukoresha ubuto bwisumbuyeho gatoya. Ubwo ni ugutegereza ubuto bwacu bukabanza bugashya, ubundi tugakomeza gahunda. Ubuto bwahiye, dutangiye gushyiramo inkoko zacu. Urabona twabikase binini koko, kubera ni nini, imeze neza. Gushyiramo, tugenda dushyiramo imwe imwe kugira ngo bigende neza. Ni inyama nyinshi, ni inkoko nini cyane. Ubona ko natetse no mu isafuriya nini. Kugenda umuntu azishyiramo, yewe ni nyinshi pe, twazikase pe. Murabibona ko twazishyizemo rero, zose zagiyemo. Ubwo tugiye gupfundikira kugira ngo dutegereze zizamuke. Ubu rero mu gihe inkoko ziri ku mbabura, twapfundikiye, turategereza iminota mike kugira ngo tujye dupfundura tugaragura. Tugiye kuba turi gukata ibirungo. Turakoresha akarape ka naturel, dukoreshe inyanya, ndakoresha inyanya eshanu, ndakoresha ibitunguru bibiri na puwavuro n'udusereri n'udutungurusumu dutanu. Yari tungurusumu zikora neza. Nta bindi birungo ndakora, ndakora bya birungo by'abantu bose bageraho, kandi inyama yacu ikaba iryoshye cyane. Tugiye gukata ibirungo. Nyuma yo gukata agatunguru kacu, murabona n'utumagi, murabona tungurusumu nazitonoye, n'inyanya ndi kurapa. Umuntu ararapa ibi bishishwa muri kubona hejuru biba byasigaye. Nta nuko hari abantu benshi bahita babijugunya, ariko ibi ngibi burya bikomeza bigakora. Ibi bishishwa ushobora kubikoresha mu tuboga twa dodo wateguye ukabishyiramo, ushobora kubikoresha mu gatoki urateka. Ubundi umaze kubirapa ubishyira ku ruhande, umaze kurapisha intoki ukareba ikindi gitekwa wabishyiramo ariko bijyaniranye. Abantu rero bata ibi bishishwa baba bamaze kurapa, ntibajye babijugunya, kuko bikora umuti ahandi mu guteka. Murabona ko turangije kurapa inyanya zacu, murazibona aho. Murabona ibishishwa byasigaye hejuru kuko ntabwo twazitogosheje. Burya no gutogosa inyanya zivamo umwimerere wazo. Murabona na Maggi ebyiri hano, murabona n'igitunguru n'udutungurusumu, nazo ni ukuzikata cyangwa tukazisekura, na seleri. Ubu rero tugiye gukurikizaho kureba inyama zacu aho zigeze tuziteka, kugira ngo naho dushyiremo umunyu ntawe twashyizemo. Ubu rero tugiye kureba inyama zacu aho zigeze tuziteka. Wow, muri kubona ko zimeze neza. Ni ugushyira umufuniko hasi ahantu heza, ubundi tugatangira tukagaragura, tukareba uko inyama zacu zimeze. Muri kubona ko zatangiye gusa nk'izihindura akarangi. Ni ukureba neza. Twazitetse mu isafuriya nini kugira ngo zishye zisanzuye, kuko ni inyama nyinshi. Ubwo rero turangije dushyiramo umunyu, tugashyiramo akunyu gakeya kugira ngo zize kumera neza, dusige n'aho amagira ajya, kuko nayo bimeze nk'umunyu. Ubwo twamara gushyiramo akunyu kacu, tukongera tugagaragura, ubundi tukongera tukagira ute? Tugapfundikira, tukongera tugategereza indi minota, tukareba uko biragenda. Gupfundikira neza, ukamiramiza. Dupfundure, twongere turebeho. Wow, murabona ko zigeze kure inyama zacu. Ubu rero ikintu tugiye gukurikizaho, tugiye kugabanya amavuta kuko ni menshi, ubundi dushyiremo ibitunguru. Ni ugushyiramo kugira ngo bimere neza, tugaragure. Ni ugukomeza tugaragura, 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 tugaragura kugira salsa ifate neza, sauce tomate n'inyanya bifate neza. Turakomeza tugaragura. Namwe muri kubona ukuntu inkono yacu yaryoshye rwose, yaryoshye, iri gushya, iri kugera ku musozo wo gushya rwose, kugera ku musozo. Mu kanya tugiye gutereramo udusereri kugira ngo ihumure neza. Tereramo, hari abadukatagura, hari n'abatereramo kugira ngo zitagira dutatu, ugateramo n'udute tubiri, ubundi ugakomeza ukagaragura, ugakomeza ukagaragura kugira bishye neza. Ubwo mu kanya nizishya turaza kwaruraho nkeya zitari mu mazi, ubundi niturangiza twongeremo amazi, tubone n'iziri mu sosi. Murabona yuko turi kugera ku musozo wo gukaranga inkoko yacu. Bantu banjye, bantu banjye, abantu bankunda rwose, nizere yuko igikoni cyanyu namwe muzagikora neza mukoresheje imbabura, mwicariye mu rugo hanze rwose ku kabaraza mugateka. Mu kanya katarambiranye ndaza kubarurira neza, mbereke uburyo ibiryo byacu biryoshye. Biraryoshye cyane cyane. Murabona ko ikirungo cyafashe. Abantu bateka inyama ukwinshi. Uyu munsi twe twatetse inkoko zirimo uturungo dukeya kandi ziryoshye. Turaje dukore n'agasosi, dukureho izitari mu mazi, dushyiremo amazi. Ubutaha nitugera kongera guteka inkoko, nzabereka inkoko noneho itogosheje uko bayikora, mbereka inkoko y'igitunguru, inkoko ukaranga irimo igitunguru na puwavuro gusa, ugakata ibitunguru byinshi ikaryoha. Mbese inkoko ibamo inyama nyinshi, inkoko yokeje, inkoko inyuze mu ifuru, inkoko irimo umuceri. Mbese inyama y'inkoko wayikoramo ubwoko bwinshi bwinshi bw'inyama kandi zikakuryohera. Rero mu kanya turabiraba bihiye, ubundi tugire tujye ku meza. Mukomeze murebe. Ni ukugenda ugaragura. Muri kubona ko zahiye neza rwose, ziraryoshye cyane. Murabibona, inyama zacu zahiye, zahiye, zahiye. Ubu tugiye gukuramo, zahiye pe. Murabona twa turungo nashyizemo udupavuro na te, ziri guhumura mwa bantu. Umva, ziri guhumura! Nyagasani Mana, ewe ntacyo ndi kurenzaho. Aha rero twakuyemo iz'amazi, twari twashyushije amazi ku ruhande, turongeramo utuzi dukeya two gukora agasosi. Ni ugushyiramo dukeya, ubundi ukagaragura, ukagaragura. Inshuti bavandimwe rero, nk'uko mubibona, murabona ko ameza yacu ateguye neza. Twasoje igikoni, ubu tugiye kurya. Tugeze ku meza, murabona ko abana aribo bahadutanze. Inkoko yacu yahiye neza, murabibona. Abana twarangije gusenga, ubu tugiye gukora igikorwa cyo kugira ute? Cyo kurya. Ubu bagiye kuyarurira, ubundi dutangire kurya. Ariko murabibona neza, hano hari inkoko iryoshye mwa bantu mwe. Murabona ka makaroni twagiye ku gasote, twakoze agasote, agasosi k'inyama y'inkoko. Ubu ngubu tugiye kugera ku meza. Abantu mwese ndabifuriza kuza kuryoherwa. Ni ukuri inshuti zanjye, ndabinginze munkandire kuri subscribe, mukande kuri share, mukande kuri like zibe nyinshi, kugira ngo n'ubutaha nzabashe kubategurira igikoni neza. Rero turyoherwe twese. Ubone ko harimo harika mwana wanjye. Ngaho umva nimba biryoshye. Rya guta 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 wumve, naraguta nawe irya wumve nimba biryoshye. Ko mutavuga ko biryoshye? Biryoshye. Enjoy, enjoy. Biraryoshye, ngo biraryoshye. Ubwo na mama agiye kugira ute? Agiye kurya. Muryoherwe rero, abari kuri saa sita nabo bakomeze baryoherwe. Tugiye gukomeza turye. Ngaho rero mugire umunsi mwiza, aka kavidewo kabashimishe, ubundi tuzakomeza tubereka ibyo guteka. Ubutaha nzabatekera ibintu bita indege. Indege abantu benshi ntibazizi kandi ziryoha kubi. Indege ni ibintu biba bikoze mu bitunguru, mu sambaza, mu farine. Nzabatekera indege kuva ku igikorwa gitangiye kugera gisoza. Rero ndabakunda, muryoherwe, mwenjoyinge.